biba byiza kuvuga ukuri iyo benshi mubyumva kimwe. Ariko se iyo ubona icyaha kiguma gushyigikirwa ukabona kukivuga biri bugukura mata ku matama, ese wowe wifata ute ngo uhaye ikaze mu mateka y'indirimbo y'ijana na 72 yitwa Ngabo? Muhaguruke, nge nitwa Engineer Sirumva Dani. Ikaze. Iyi ndirimbo nyituye abahawe akato mu miryango kubwo gukurikira Yesu. Umwanditsi w'ikirangirire witwa Ellen G. White mu gitabo cye yise Uburezi kuri paji ya 57 yagize ati: ikintu isi ikeneye cyane ni abantu. Abantu badashobora kugurwa cyangwa ngo bagurishwe. Abantu bafite ukuri muri bo ku mana kandi bakaba indahemuka. Abantu badashobora gutinya kuvuga icyaha mu izina ryacyo. Abantu bafite umutima nama werekeje ku nshingano nk'uko urushinge rwa dira rufata umurongo. Abantu bazahagara kuki ukuri kabone n'ubw'ijuru ryahanuka. Biba byiza kuvuga ukuri iyo benshi mubyumva kimwe. Ariko se iyo ubona icyaha kiguma gushyigikirwa ukabona kukivuga biri bugukura mata ku matama, wifata ute? Musenyeri Theodore Herzberg yaravuze ati: ihame shingiro ngenderwaho nuko udakwiriye gufata ibyemezo kuko byoroshye. Ntukwiriye kubifata kuko ubyumvikanaho na benshi. Jya ufata ibyemezo bitewe nuko ari ukuri. Bene iyo mimerere niyo uwaturutseho igitekerezo cy'indirimbo y'ijana 72 witwa Musenyeri Dodri Atkins Ting yarimo. Ubwo hari hashize iminsi mike hatangiye cyiswe American Civil War, intambara yabaye muri Amerika mu mwaka w'1861 kugeza mu mwaka w'1865, ikaza kurangira haciwe ubucakara bwakorerwaga abirabura muri Amerika. Muri iyi minsi wasangaga benshi ndetse n'abanyamadini baryumyeho ku karengane n'ifatwa nabi ryakorerwaga abacakara b'abirabura babaga muri Amerika. Ndetse akenshi ugasanga n'ugize icyo abivugaho agubwa nabi. Dodri Atkins Ting yavutse mu mwaka w'1825 ku babyeyi Stephen Higginson na Anne Griswold Ting. Se Stephen yari umubwiriza n'umuyobozi w'ikimenywa na bose mu idini ry'Abepiskopal, Episcopal Church. Mu mwaka w'1829 Stephen Ting yimukanye n'umuryango we maze bajya gutura mu mujyi wa Philadelphia muri leta ya Pennsylvania, aho yari agiye kuba umuyobozi lector wa paruwasi ya St Paul. Mu mwaka w'1832 Anne Ting, mama wa Dodri Ting, yarapfuye. Mu mwaka w'1834 Stephen agirwa umuyobozi w'itorero rya Epiphany. Ku myaka 14 Dodri Atkins Ting yagiye kwiga muri kaminuza ya Pennsylvania maze ahinduka mu mutima mu mwaka w'1841. Mu mwaka w'1843 yabonye impamyabumenyi ya kaminuza
nuko akomereza kwiga iby'ubupasiteri muri Theological Seminary muri Virginia. Yashoje ayo masomo ari pastel, niko kugaruka I Philadelphia, nuko ashyirwa umuyobozi w'itorero rya Epiphany se yahoze ayobora. Dodry Atkins Ting yarakunzwe cyane bituma agirwa musenyeri. Tariki ya 26 z'ukwa gatandatu mwaka w'igihumbi kimwe 1856, Ting yabwirije ikibwirizwa kitazibagirana cyatumye yangwa na benshi. Iki kibwirizwa yari yagihaye umutwe ugira uti: ibibazo biri mu gihugu cyacu. Muri iki kibwirizwa yagaye cyane amaraso yamenekaga ubwo Senator Preston Brooks yakubitaga urubingo Senator Charles Summer mu cyumba cy'ingoro y'abasenateri, bapfa ko umwe yarwanyaga ubucakara undi abwemeza. Muri iki kibwirizwa kandi yanengaga amaraso yari yamenetse I Kansas mu ntambara yo kurwanya ubucakara bwakorerwaga abirabura mu cyiswe Breeding Kansas. Abacakara bafatwaga nk'ahatari abantu muri iyo myaka. Kubera iki kibwirizwa Teng yabwirije, edeni ry'abepiskopale ryamusabye kwegura. Yahise arivamo ariko ajyana n'abayoboke benshi maze bashinga itorero ry'isezerano Church of the Covenant. Izindi nyandiko nyinshi zivuga ko yigiriye mu idini ry'abaperesebiteriyene. Musenyeri Dudley Ting afite imyaka 33 gusa yari inshuti cyane na George Dafed we wari ufite imyaka 40. George Dafed yari umufasha wa Ting mu biterane by'ibwiriza butumwa bakoraga hirya no hino. Ting yaramubwiriza w'agahano ukomeye cyane ku buryo yigeze kubwiriza mu iteraniro rimwe mu mujyi wa Philadelphia tariki ya 33 mu igihumbi kimwe 1858 muri sare yitwa Jane Hall. Ryari ryateguwe n'umuryango w'urubyiruko rw'abakristo wari ushinzwe gukorera Imana witwa YMSA. Iri teraniro ryari ryitabiwe n'abarenga 5,000. Yaribwirijemo akurura benshi ku buryo abantu 1,000 bahagurutse bakiyegurira Imana umunsi umwe. Abantu bari muri iki giterane ntibakwibagirwa amagambo yakibwirijwemo yarashingiye mu gitabo cyo kuva igice cya 10:11. Hagira hati: ahubwo abagabo bakuru mugende mukorera Uwiteka. Muri iki kibwirizwa cyahamagariraga abantu guhagarara bashikamye ku butumwa bwiza, yagishoresheje amagambo ameze nk'ubuhanuzi aho yagize ati: nakwemera guhara ukuboko kwanjye kw'iburyo aho kureka ubutumwa bwiza nahawe. Ibyumweru nka 2 amaze kubwiriza kwa kabiri wa leta tariki ya 13/4 mu cyamagana 8:58 aho yari yagiye gusura ibiraro n'imirima bye ubwo yarimo akoresha imashini ihura ingano yakururwaga n'itungo. Umwambaro we watumye akaboko gafatwa mu byuma by'iyo mashini bimuviramo gukomereka cyane. Nta muntu wari hafi aho ngo amutabare kandi yarimo ava amaraso menshi ndetse atabasha no gutaka. Kera kabaye nibwo abantu bamubonye yanegekaye, ibisebe byaziyemo ubwandu,
birakara cyane bituma Ting apfa mu cyumweru cyakurikiyeho afite imyaka 33 gusa. Uyu Ting yahuye n'ibibazo cyane ubwo yakoreshaga iyi mashini, bituma ukuboko kwe kuza kugira ibibazo, dore ko nta n'umuntu yari afite aho hafi wari kumutabara. Mbere yo gupfa hashize iminsi mike akoze iyo mpanuka, se yaje kumubaza niba mu marembera ye nta jambo yasiga abwiye abo yabwirizaga. Byabanje kumunanira, ariko abwira se ati: umbwirire abavandimwe dusangiye umurimo, aho muzahurira hose ngo muhaguruke murwanire Yesu. Aya magambo rero niyo George David Jr. yahereyeho yandika indirimbo y'172 Ingabo Muhaguruke, anongeramo umutwe wa cya kibwirizwa Ting yari yarabwirije ngo: ahubwo abagabo bakuru mugende mukorere Uwiteka. Ubwo bibukaga Ting ku munsi w'icyumweru ukurikira urupfu rwe, David yarahagurutse abwiriza ikibwirizwa cyari gishingiye mu Befeso igice cya 6:10 kugeza 18, agira ati: ibisigaye mukomere mu mwami no mu mbaraga z'ubushobozi bwe bwinshi, mwambare intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe guhagarara mudatsinzwe n'uburiganya bwa Satani, kuko tudakirana n'abafite amaraso n'umubiri, ahubwo dukirana n'abatware n'abafite ubushobozi n'abategeka isi y'umwijima n'imyuka mibi y'ahantu ho mu ijuru, kugira ngo mubashe gukomera ku munsi mubi kandi murangije byose mubashe guhagarara mudatsinzwe. Muhagarare mushikamye, mukenyeye ukuri, mwambaye gukiranuka nk'icyuma gikingira igituza, mukwesa inkweto arizo butumwa bwiza bw'amahoro bubiteguza, kandi kigeretse kuri byose mutware kwizera nk'ingabo, ariko muzashoboza kuzimisha imyambi ya wa mubi yose yakumuriro. Mwakire agakiza kab'ingofero, mwakire n'inkota y'umwuka ariyo jambo ry'Imana, musengesha umutima iteka ku buryo bwose bwo gusenga no kwinginga, kandi kubw'ibyo mugume rwose kuba maso musabira bera bose. Indirimbo Ngabo Muhaguruke yashyizwe mu gitabo cy'indirimbo Church Psalmist cyasohotse mu mwaka w'1859. Indirimbo imaze gusohoka yarakunzwe cyane, nuko iririmbwa n'ingabo z'Abanyamerika mu ntambara yahabaye yo kurwanya ubucakara, American Civil War. Iyi ndirimbo yaramamaye cyane mu Bwongereza. Icyakora kuko iyi ndirimbo irimo amagambo njyarugamba, hari bamwe batayiririmba. Hari n'ibitabo bimwe na bimwe yagiye kurwamo bavuga ngo iyi ndirimbo ni y'ingabo cyangwa ni ya gisirikare. Indirimbo Ngabo Muhaguruke yagiye ihabwa injyana nyinshi, ariko iyo dufite ubu ni yanditswe na George James Webb nk'uko iririmbwa. Ni indirimbo ibarwa 4-4 ikaririmbirwa mu rufunguzo rwa B flat cyangwa C bemol. Ifite nomero y'172 mu gitabo cy'indirimbo zo guhimbaza Imana gikoreshwa n'itorero ry'Adventiste umunsi wa 7 mu Rwanda. Ikaba iya 338 muri Adventiste Hymn, n'iya 354 muri Church Hymn. Ni indirimbo iberanye no kuyiririmba ku karasisi by'umwihariko abajiya n'abanyeshuri, cyangwa kuyiririmba muri mu rugendo. Ubutumwa buri muri iyi indirimbo bukubiyemo imvugo njyarugamba nka ingabo
ngabo cyangwa se abasirikare kurwana ingabe ibendera ngabo bishatse gusobanura abasirikare kurwana ingabe bishatse kuvuga ibendera impanda bishatse kuvuga impuruza ikamba nk'igihembo cy'uwatsinze intambara gutabara cyangwa se kujya kurwana ababisha bo murabizi ko ari abanzi intwaro ni ibikoresho by'intambara kunesha dusoma mu rwandiko rwa kabiri rwa Korinto igice cya 10 umurongo wa 3 n'uwa 4 aya magambo nubwo tugenda dufite umubiri w'umuntu ntiturwana mu buryo bw'abantu kuko intwaro z'intambara yacu atari z'abantu ahubwo imbere y'Imana zigira imbaraga zo gusenya ibihome no kubikubita hasi dukubita hasi impaka n'ikintu cyose kishyiriye hejuru kurwanya kumenya Imana dufata mpiri ibitekerezwa mu mitekerezo byose ngo tubigomorere Kristo kuvuga kw'impanda ni ikimenyetso gihamagarira abantu ko bakwiriye kubyuka vuba vuba kwambarira urugamba ni urugamba turwana rufite amabwiriza kuko dufite ibendera na Bibiliya rigaragaza amahame tugenderaho ibendera ryacu rigaragaza amahame tugenderaho ubwo ni Bibiliya dufite kandi intwaro tugomba kwitwaza umuyobozi w'uru rugamba ni Yesu kandi ni uturi imbere kandi ntajya atsindwa ababisha barakaze kandi bararwana ku buryo rugamba rukara aho ababisha bacu badusatira cyane tugacakirana tugakirana ubu ese ubwo ibyiringiro byacu bishingiye he ko ababisha bakaze nta handi biri kuri Yesu nubwo urugamba rukaze tujyane na witeka nta kabuza nitwizera izina rye ryera tuzanisha aya ni amateka y'indirimbo nziza y'ijana na 72 ikundwa na benshi iri mu njyana nziza ikurura buri wese uyumvise iyi ndirimbo nakurarikira kuyikunda nkuko nanjye nyikunda ngabo muhaguruke aya ni amateka meza y'iyi ndirimbo njye wayagutunganyirije nkayakugezaho nitwa Engineer Sirumva Dani niba hari ayo ushaka wanyandikira muri comment nkazayagushakira ndagukunda cyane.